Muraho, nitwa Elize. Nkajya kukugezaho ikiganiro gito cyane kitarengeje iminota 2 gusa, nkwereka buryo ki MTN ifunzwe mu gihugu cy'u Rwanda. Bikaba biri kuvugwa ko MTN yamaze kwirukanwa mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'ibibazo byakomeje kugenda bizamo. Ubundi ibi byose bijya gutangira, byatangiye MTN itangira ibura amarezo hirya no hino mu gihugu, hakagenda hazamo n'izindi mvururu zo kwibwa amafaranga ku ma mobile money y'abantu, ndetse kandi abantu bagakomeza kugenda bahura n'ibibazo bitandukanye bitewe na serivisi za MTN zatangwaga nabi. Nubwo iyi MTN ikomoka muri Afurika y'Epfo itunze abatari bake mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse igatunga n'amafaranga menshi cyane kuko yakijije abanyarwanda bitewe n'ibitaramo ifasha mu bahanzi, abagenti bayikorera ndetse n'abantu bayikoresha ikoroshya n'akazi, ndetse kandi utiyibagiwe no kuba abantu bose baramaze kuyimenyera nka simukadi yayo, kuko igenda ifasha abantu bose mu bikorwa byabo bitandukanye, umuvuduko wihuse n'ibindi. Gusa iyi MTN ikomeje kurambirana cyane bitewe n'uko rwose ngo muri ino minsi iri kwitwara nabi, ni nyuma y'uko hagiye havugwa ibintu byinshi cyane by'amakosa byagiye bigarukaho, nk'amafaranga yagiye wica harimo amamiliyoni 100 yishyuraga ku munsi mu gihe kingana n'ibyumweru 3, ndetse kandi hakomeza kuzamo n'ibindi bibazo cyane by'imvururu. Bityo rero bihitamo guhaba byahagarika MTN. Abantu bose bo mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na Excellence Paul Kagame bari gusenga basaba ngo rwose iyi MTN nihagira igikorwa bitabaye ibyo yirukanwe mu gihugu cy'u Rwanda. Ndetse kandi bimwe mu biganiro byamaze gusohora biri kuvuga ko rwose MTN yamaze kwirukanwa mu Rwanda. Gusa impamvu tutabyemeza ibyo byose ni ukubera yuko bamwe mu batunze simukadi za MTN nanjye ndimo tukiri kuzikoresha. Gusa ariko nyine ngo MTN ishobora kuba igiye kwirukanwa mu Rwanda hatagize igihinduka bitewe nyine n'imikorere n'imikoreshereze mibi yayo. Mwibutse iyo uriho ni Elize TV Media ngiye kukugezaho iki kiganiro. Nderize, kora subscribe, like, share na comment kugira ngo tutane no mu bindi biganiro byacu by'ubutaha. Mugire ibihe byiza kandi Imana ibarinde. Ciao ciao.